Bayika sanchene cha cyose nizera ko mumeze neza aho muri hose bacanze mu kugenda neza ha muza bwa busanzwe buri munsi aho hose uri kumwe cyane uherereye nzi neza ko ibintu byo kugenda neza kandi ndabikunda cyane iyo meze neza nanye bameze neza n'urongo bayika zimwe cyane cha cyose munsi mugwa ikazi mugabo uri kundeba umugore uri kundeba umukobwa uri kundeba ndetse n'umusore uri kundeba mwese mama mwese mbahaye ikazi cyane cyane kiganiro uyu munsi wa tujyukana ku kibazo ngiyugara ku kibazo umukunzi wacu yambajije ese byaba byagenze bite kugira ngo umugabo umugore avune umugabo cyangwa se igitsina cy'umugabo kivunike mu gihe bari kurema imibonano bitsina ese ni ukubera iki umugabo ashobora kumva ko umugore wo hanze ari buryoshye cyangwa se ari umuryohereza kurusha umugore babana mu rugo rero urumva n'ibibazo bibiri byose ngiye kuba nabisubiriza hamwe nakubwira ngo ngiye gusubiza kandi ndabikunze cyane wowe wambaje ikibazo nkubwira ko namwe mwese mbabwira ko mushobora kumbaza ibibazo mubicisha muri comment zanyu kandi ndabikunda cyane rero tugareke kugira ngo cyacu uyu munsi nakubwira ngo kino kintu ni ikintu gikunze kubaho cyane ni ikintu gikunze kubaho kuba umwaba muri gukora imibonano mpuzabitsina ariko igitsina cy'umugabo kikaba cyavunika ntabwo bikunze kubaho ntabwo ari inshuro nyinshi ariko ni par accident kuko nyine accident ishobora kuba nabyo bishobora kuba nyine mu gihe cyo gutera akabariro so rero nakubwira ngo ikintu cya mbere ugomba kumenya ubu igitsina cy'umugabo cyafashe umurego cyawufashe pe cyabaye ntabwo nk'urugero ni nk'urubaho ntabwo biba bikimeze ngo harimo inyama ngo cyorohereye cyafashe rero umurego cyane cyavunika bitewe n'impamvu runaka zigiye zitandukanye ahangana ahita nkubwira ngo kwa kundi umugore ari hejuru iyo ni posteri iyo niyo posteri ishobora gutuma igitsina cy'umugabo gishobora kuba cyavunika mu buryo bwihuse cyane cyangwa se mu buryo akenshi iyo agisida ishobora kubaho iyo umugore ari hejuru y'umugabo ahangaha nagusobanurira ngo bishobora kuba byaba mu gihe umugore tuvuge hari kurema ushobora kuba mwatwaye mu gihe muri kurema mpuzabitsina ariko mu by'ukuri ugasanga umugore ari gukura ari nyine ari gukura vava n'ingufu noneho hari ukuntu asohoka cyangwa se asa n'uvuyemo noneho yashaka kongera kwinjiramo kubera yakoresheje imbaraga nyinshi cyangwa se ntanarebe kandi ari kura yihuta cyane ugasanga igitsina cy'umugabo kigiye ku ruhande iyo kigiye ku ruhande rero nk'ikinjira aho cyakwiye kwinjira urumva igitsina cy'umugabo gishobora guhita kivunika nanone hari ukuntu umugabo ashobora kuba umugore ari hasi umugabo ari uri hejuru ariko kuri kwa none umugabo nyine aba akora ibintu n'ingufu atabanje no gutekereza ugasanga akigize itsina cye ku ruhande mu gihe aho kugiciro aho kigeze agishyize ku ruhande yego hari ukuntu kijya ku ruhande ariko ntibyivunike igihe rero igitsina cy'umugabo gishobora kuvunika ni kwa kundi muba mwakoranye ingufu nyinshi cyane mbese yasunitse n'ingufu nyinshi cyane kandi kikakinjira aho gikwiye kwinjira nabyo rero urumva ko iyo nayo ni indi posteri ishobora gutuma igitsina cy'umugabo gishobora kuvunika indi posteri none ni kwa kundi akinyuma umugabo ashobora kuba ari inyuma byose bigenda bijyanye n'uko umugabo igitsina cyangwa akwiye kujya atariho ashobora kukijyana rero numva ko umuntu wabaje icyo kibazo ashobora kuba yasobanukirwa kandi mu by'ukuri ibintu iyo byabaye iyo ugize ikibazo nk'iki ngiki kuko birababaza cyane pe ni ikintu kibabaza cyane ku gitsina gabo ni mwe mubizi cyane kuko bibabaza rero ugomba kwihutira kujya kwa muganga nyandiko nabivuga wakihutira kujya kwa muganga kugira ngo byose bishobore kugenda neza cyane kugira ngo ubashe kuba nyine wavurwa ku rwego nyine bitari byaba grave cyane hari uwo bibaho ugasanga aravuga ati wenda se kambere akumva uburibwe ahubwo ntiyihutire kwa muganga kuvuga ati sinajya kwa muganga mvuga gute nakubwira ngo ibintu byinshi twagiye tukubwira hano ku Mombe TV cyangwa se ibintu byinshi wagiye ubona muri video twagiye dukora nakubwira ngo mbakwiga ko kandi ukamenya ko ari ibintu bikunze kubaho muri sosiyete kandi ari ibintu nyine bibaho buri kenshi hagira aho ushobora kuba byarakubayeho cyangwa se hari ukundi kuntu wabibonye ariko mu by'ukuri nakubwira ngo burya ni byiza cyane ko uhita wihutira kwa muganga ahubwo ukumva ko nyine ari ibintu bibaho mu buzima busanzwe ntiwumve ko ari ibintu nyine ngo byacitse cyangwa se ngo ndaherahe mbivuga hari nk'indwara urugero naguha umuntu aba arwaye ariko mu by'ukuri ugasanga kujya kwa muganga yumva ni ibintu biteye isoni sinzi ndagira mbwira muganga gute na gutya ko byagenze gutya oya ahubwo nakubwira ngo ni ibintu bibaho cyane mu gihe igitsina cyawe cyavunitse muri kurema mpuzabitsina nubwo bitakunze kubaho menya ko ari agisida nk'izindi kandi ube wakwihutira kwa muganga rero iki kibazo kiba kabiri wambajije ese ni kubera iki umugabo ashobora kumva ko aryohewe imibonano mpuzabitsina na wa mugore uba hanze kurusha wa mugore babana mu rugo rwiwe ngiye kuguha rero impamvu nkeya cyane naguteguriye
ejo kaza gutera gutuma uryoherwa nimo muza bitsina no wa mugore wundi uri hanze kushaka mugore mubana kandi aza kubgira nibyo wakora kugira ngo wa mugore mutabana cyase kwita wa mugore mubana nawe basho kuba waryoherwa nimo muza bitsina nawe kushaka nkaho uryoherwa nimo muza bitsina na wa mugore mutabana icyo ndo cyambe nakubwira wa mugore mutabana ntago ari ruhande rwawe wa mugore mutabana ntago ari ruhande rwawe ntago muhorana buri munsi ariko wa undi muhorana buri munsi wa muri kumwe buri munsi wa mwararanye buri munsi mu mwasangiye buri munsi akantu kose mu mwagakoranye wa mugore mubana niyo mpamvu rero uba wumva irari umufite cyangwa se ukumushaka umufitiye bigeraho bikagabanuka aha ngana kubwira ngo nakubwira ngo sinzi niba warigeze ujya mu rugendo rwa kure sinzi warigeze mu rugendo rwa kure ukamara nk'icyumweru cyangwa se ukwezi cyangwa se umwaka ugaruka urebe kure mu rugo rwa bimera murahura nk'abantu bahararanye nawe murahura nk'abandi wo hanze ugenda kureba murahura muhararanye kandi muri numva bitsina muyikure kenshi cyane pe mushaka no gukora uduturo nka dutanu kandi mu by'ukuri na kamwe kashinzwe kunanira mu gihe muhoranye nakubwira ngo wa mugore uri iruhande rwawe wa mugore muhora mubana nakubwira niyo mpamvu kuko ubara bavuze kumenyera bumva ari ibintu bisanzwe bigira bikaba ibintu bisanzwe ntago abashaka kugukura nk'aho ndi nyine nk'uko atagiye gukurura ikindi nakubwira muhora nyine mukoranaho imiranye ukoranaho imibiri yanyu iramenyeranye ariko nuva mu gihe rwakure ukaza iyo miranye ko yahita imenyeranye ya imibiri yanyu izabikumburanye ikumbanye gukoranaho uzumva ari ibintu bishyashya ikindi nakubwira muhura mukore n'umuntu bitsina pe ni muhura mukora kuko akenshi usanga abantu bashakanye ku ruhande rw'abagabo nubwo abagore usanga atari ibintu bamenyereye ariko ku ruhande rw'abagabo usanga avuga ati njye mba numva nakora imibonano mpuzabitsina kabiri ku munsi cyangwa se rimwe ku munsi ariko buri munsi nta munsi wacu mbona nakoze imibonano mpuzabitsina rero urumva ko ni ibintu bigoye aho ikintu nacyo nakubwira mwakora nakubwira ngo ikintu mushobora gukora ni kimwe rero mu gihe wumva ko uwo mugore wawe atagushimisha nk'aho umugore wanze menya ko ari uko muhorana menya ko ari uko muhora mukora imibonano mpuzabitsina kandi imibiri yanyu ihora ikora nawe ikintu rero wakora wowe ubwawe mwajya mushyira mutamo mu gukora imibonano mpuzabitsina mugashyiramo nk'imibonano nk'iminsi ibiri icyumweru simbizi kugira ngo byose mubishobore kugenda neza nzi neza ko nimwiho umwanya ubwanyu mukavuga ati tugiye kumara iminsi itatu tutakora imibonano mpuzabitsina ariko mukozanya kuyikora ku munsi wa kane nzi neza ko ariyo ari igihe muzahura imibiri yanyu ikumburanye namwe ubwanyu mukumburanye kandi mwumva ko ari byiza rero impamvu bigenda kwa kundi impamvu wumva ko wawundi uhanze ari ukuryohereza nuko ntabwo muhorana kandi rero ni ikindi menya ko hari ukuntu tuvuga urugero uciye umugore wawe ariko ku mukobwa ariko umugore wawe menya ko afite abana n'inshingano nyinshi afite kandi nawe afite inshingano zo kwita ku bana kwita ku rugo n'ibyo gukora indi mirimo ndetse nawe ubwawe ko kwitaho rero menya ngo ntabwo ameze nk'uwa mukobwa wundi uzajya uhora agutegereje gusa ni wowe wenyine ategereje ni wenyine ategereje guha makeya rero ni ibintu bitandukanye bibiri niyo mpamvu usanga kenshi abagabo bishyiramo ko abagore babo atari bo badapfa kuri imibonano mpuzabitsina kurusha abagore bo hanze ariko nakubwira ngo byose ni kimwe ahubwo hari ukuntu kwabo nakubwiye ngo hari ukuntu ubana n'umuntu cyangwa ukundana n'umuntu ariko ukabona uruhande rwe ruto cyane ukabona ibyiza byiwe gusa bitewe n'uko mumarana umwanya mutoya ariko ntubashe kuba wabona ibibi byiwe bitewe n'uko ntabwo mumaranye igihe kinini ngo ubashe kuba wabona ibibi byiwe niyo mpamvu rero wa mugore mubana ubona impande ziwe zose nyinshi ubuzizi kandi mu by'ukuri niba wabashijeho no kuba washobora wowe ubwawe washobora kuba wakihangana rwa ruhande rwiwe rubi menya neza ko noneho wawundi umuca inyuma ryahabara ryawe wawundi wehe akweretse uruhande rwiwe rubi ushobora kuba ubona ari ibintu bikarishye cyane kandi ari ibintu utakubwiye kwihanganira rero menya ngo umugore wawe niwe muntu ushoboye kurusha abandi wo hanze wawundi ujya kwirukankira rero hangana ni gusubiza ibibazo bibiri cyane icyo uvuga ngo igitsina cy'umugabo kuba cyavunika bibaho kandi na agisida kandi no kugenda positeri zigiye zitandukanye kandi nkubwira ko bishobora kuba byaterwa n'uko igitsina cy'umugabo gishobora kuba cyagiye aho kitagomba kujya nticyinjire imbere kandi mu gihe mwakoresheje ingufu nyinshi kandi ukaba wikwihutira kwa muganga mu gihe byagiye bikubaho aha ngaha nanone nakubwira ngo umugore wo hanze ntabwo arusha umugore wawe kuba yakuryohereza cyangwa se iki ahubwo umugore wawe nyine mwamaze kumenyerana umuntu mwenyeranye bitandukanye n'uwo mutaba mwaramenyeranye hari cyose cyose icyifuzo wanyandikira muri komenti hasi nanone nkomeje gushimira abantu kandi subscribe kera cyane ndetse n'abamaze kureba iyi videwo yacu nakubwira ngo kandi subscribe
kugira ngo video zacu zatuye dusohora cyese zigena zikujyaho neza nta kibazo nkuko maze kumva video ushaka kugeza ku nshuti yawe imwe cyangwa se muri group ukanze share abasuruka niho hari yanze share urahakanda bakunda ni social medias haba Instagram Facebook WhatsApp ndetse n'ibindi ubashe kuba nyine wahereza iyi video wayisangiza inshuti zawe ukabaha iyi link nkuko maze kumenyera mwari kumwe nanyizera mpenzi risi bye bye naho utaha.